ikaze mw'ikinamico umurage y'uyu munsi urubyiruko rwo mu mujyi wa budemberura basuhuza abatuye mu misozi ya Murira ndetse na cyuza barabaramutsa n'aho abo mu mirambi ya nyarwereya bongo mutahe ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka twumvikane ikivu dufitanye amabanga menshi ariko mera ko wakosheje ukankoresha amakosaaenda ki yarirakajeiko nahobereye shitaninezazaariko nembabona ari ubo kabya ibintu bikaze yabonye nibi ngaho mva mbese biriya bintu siubona bisanzwe hakose gusanga abantu babiri mu tu ko njye ujya uhora wihagararaho ibifuti ibyo ari byo byose ukahora ubisigiriza usangana na kivubi mu cyumba bambaye ubusa aho atari amahano ni heza ariko ntikagombaga no kugenda kabisakuza kungutsa iki uyu nguyu si iki hey. yaba yasa ugenda ubivuga ubyirata ahantu hose ngo wasambanye n'umugore w'igishongore ngo n'umugore wa, wa saa kumi ni mwiza muri budembe yose wumva mwiza ariko si nkunda umuntu undata mu bidakwiye aya agenda ubwo ntiyahita ntema koko ntiyagutema ariko wari wasinze ikivu ngewe buiya ntiw wari wasinze kokoumunsi mbeg umunsi mbega umunsi we hanyuma rega uratinya ugushaka no guhita ufatira umwana oya rwose ucometse kuri shitani nakubonye kivu nakomeje kubitekerezaho kubitekerezahosisha amake hmm. nkubwiri nakomeje kubitekerezaho usanga hmm. twarakoze amahanobintu ntibisanzwe sigaye numva nanjye ntari umubyeyi nubwo nkomeza kwihagararaho bwose ariko umva umvaikiba uko wahise ujya kubana nafumbero uzi neza ko jya aateye imitezi kwini ko ni ukuvuga ngo nawe tugize wahita ndaunggira umunwa umva ako gasuzuguro kawe rero niko nashaka wumvise neza urumva neza ndashaka kugusaba wa... mm. wumve kurugutura amatwi yawe usubire iwanyi icyuza nibura nk'amezi icumi nduhuke wibagire ni wirinde kureba mu bisereri uge wese ubi wacu icyuza usubireyo kabise ariko uguze ahantu uravuye eee bakwiye urayakeneye uguze ahantu urikubyohereza wowe yumva nkubwire kivu wowe bugiye nzajya nanagutuma ariko nkurinde saa kumi nibura ibintu byere gusa kuzani budembe urabona ko iyi kuri mama jesi n'umunwa wawuwozi kuri umunyamakuru

cyafumberi iburiya nticyakwicahahubwo nicyo cyaba ari ikibazo noneazise ko mubeshyenibafumberi nawe atangiye kugenza gatwe kanjye ukuri ko imana a ndakumenyesha ko atagukunze rero ubyumve kandi ubitie mwahinduye ngo gki wa mwana we nawe ngo gki kwi ni ubwira ubwiragurishyu nta gusiga isuzugura shan isohoka uneje ariko ureka usuzugure ntabwo se nk'ubwo ko kunyukwa kuvumye wawe uba wutaha ukuntu usuzugura ukagira mu ngendanana kurenza ibyo nabonye ni ukuye kivu amagambo usigaye igihe wagira ngo wabyawe na mama jesu pe nva ntabwo babiguteye niba ntazo ukigira ubu se nibu uzi icyo twari turimo kuvuga mbere yuko uza wivanga amagambo y'abantu uvuga ibintu bitaherekeranye uzajya gutura kwa kwamama jesi ukaze kumushyiraho ubugambo niwe mbona yabanyuze ntazi ko byose ari inyungu ze ngo inyungu zande mama warande zidakura papa mu mubyeyi mwiza uramurushya akora ibishoboka byose ngo umubere umukobwa umwubakisha sinabyitaho ndakosa nk'agaciro ariko sinarinzi ko nzajya arahombo n'urukwitwara gutya mama urimo uritwara nabi birenze ubwo rero ugiye kwibaha ukanyeko utinyuka intoki uranyubatse kwi ryengana nawe sinagutuka ariko sinarinzi ko wancu kashuka kukampatira gukundana n'abagabo bawe akakivumbuye ubu ngubu ubwiwe ni iki ko atarage se kunsuzuma ku nyungu z'umukobwa wkinacyo kivuga gusa gusaecekaho nawe kwi ndavuze ngo ni kawo ngaho kwi hari ibindi mvugana na kivumbi witekereza ibyo e bintu kandi ibyo ngiye nta n'ibyo mvugana na kivumbi amabanga kugirana na kivumbi nawe humura rwose ntabwo narwanira umucuti n'umukobwa wanjye njye ndiyubashye so, yeah. mfite abagabo benshi beza bankunda no, no, kandi nange no, ndi no, mwiza no, narakubyaye uri mwiza njye unyubaha kwiwe reka nkubwire kwiwe ngende cyane gukunda narabibonye disi we kivumbi ubu ndavuze ngo va hano muri uru rugo rwa data ntitugenda niko mvuze ndavuze ngo sohoka ariko kwi ubu ni ugomba no kubahaniko koko njyewe ubahanye ukukwiye njyewe wumva kandi uwo mukobwa wubake ndavugana n'umuntu wowe uti ntasohoke ugira ubwenge uba ufite muravugana iki uretse kwitesha agaciro iki nteko wa mwana w'uteye nawe wari ukwiriye kwiyubaha imbere yanjye uranyu mu bukoko uranzizi iki kandi nakuvuma kwiye njyewe nakuvuma nkakuvimisha ukarangira rimwe kabiri gatatu ntamuv'umurenzi wo gusanga mama yambariye ubusa imbere yawe wowe urumva uwahoze ari inshuti yawe kuva ukw'iki ese kudasohoka ahangaha nakubariye rimwe kabiri gatatu sohoka mama karame naraye raendose budembe none ndumva umutima urya pe rega ahantu wayahumura ubwo ejo ni uko wari wiriwe uhatekereza urumva umeze utese mama urebye ndumva nta kibazo nzaba ndakubabanza ngo akururire iya myanda oya mama ndaza kugufasha ahubwo reka tubanze tuganire eeeh wamuganire kandi tunivugira icyo twakora kuko nabonye so asa n'utazagaruka muri uru rugo mama papa we mureke igihe cye kirahari kandi azasanga tumeze neza wa mugani ngaho rero mbwira mushinga wavugaga mama ndashaka dutegure umunsi mukuru maze utumire abantu bose umunsi mukuru noneho yego mama hanyuma nyine ndashaka ko inshuti zawe zose ari abagiye bagufasha yewe nabo mwagiranye ibibazo bose ko wazabatumira noneho bakamenya ko naje ndetse nkazagira icyo mbabwira ibyo ndabyumva ni byiza pe ko imiryango yose imenya ko hagarutse ariko se ubushobozi tuzabukuraho tugira ikibazo mama tuziyambaza inshuti kandi ari byo guteka inyama amafi

kugera mu cyumba cyanyu nzahahindura hose none se ubundi zaba ndakumva mama wumva wifuza iki nyuma yuko wenda wava mu ngorane zose twahuye nazo mama icyo nifuza ni ugukomeza amashuri yanjye kandi ntabwo ndumuswa nzabitsinda ndabizi umva mwana wanjye rero nzabanza ngishe inama nsabe ntiwufashe kandi uzasubireho humura nta kibazo ni muduhe ni muduhe rero si mu muminyonera ni we nimukomeze nikari mu mamaminyo yewe ndabona mwagakoze pe twagerageze ku irembo mbona ko hano hari abantu noneho mbakire mu maminyo yewe biraremereye yewe hano hari harabaye mu itongo pe ariko ubu hameze neza tumeze neza rwose turiya ntu dukizi tuzaniye mu maminyoni igihe yagikapu mbazaniye kirimo ifu y'igikoma ndetse n'amavuta yo guteka n'ukuntu kure mwaba mugerageza igihe mukisuganya murakoze rwose none si ubuminyoni yiga mu wakangari ubuminyoni ageze mu wa kane kandi yiga neza mperutse kumusura amubwira ko waje arambwira ngo ubutaha nzakuzane umusore ese yewe uyu mwana wanjye akunda kwiga ubu ngo azabibona asubireyo pe azasubireyo humura danse zaba karamirima umunyu ugomba kujya kwiba ugashyiraho umwete yego rwose hanyuma nurangiza wumva wifuza kuzabikira ndangije ngize izi amahirwe ngasubira mu ishuri nakwiga itangazamakuru ndabikunda cyane rwose nguki zaba nakwiga itangazamakuru itangazamakuru si ubu warishobora ukajya uvugira kuri radiyo nk'ababandi njyanubu cyane rwose mama ahubwo ndumiwe njyewe iki se wumva wakwiga itangazamakuruza ba nyine nifuza kuzajya mvuga akarengane n'ihohoterwa abana bakorerwa kuko nabo nyari ibintu imiryango myinshi idaha agaciro aha mama minyo use muri afashe iki karame mama minyo mwizeze kuzagufasha kandi nzabikora vuba rwose mama minyo murakoze murakoze cyane none se mama ibiro byo kwishimira ko nagarutse twabishyira ryari twabishyiraryari nyiranzeraga nitwari twakubwiye ahubwo namwe muratumiwe maze muzaze twishimira umwana wacu umunsi mukuru ugamije ikizere yari ari gutegura umunsi mukuru cyangwa urashaka kumushingira danse yo koko se wese wigendera akanya reka ngende narinzi ko tubanza tugasangira reka ngenda ntago nzi kandi ngerayo ndateka hirya ni iki mu majyi saveri ese byagenze bitekutazi kanyangera sezeraye yewe ndaje ariko mbanza amanirize inzitiramibu nuko ni uko yewe ubwo mwabonye inzitiramibu ngaho genda kanya kandi wakoze cyane ni ukuri ahubwo ubwo tuba twaba twemukanyara hano wowe na mikwege ubundi tugasangira hamwe twese ubu ntimwihariko utabahita mwiryamira koko yewe ntakundi reka nkurenze irembo we ntiwigore ntukagure kanyaruke ntugire ngo ubwo si ubutumire rero kandi tuzabwitabira yewe ngaho muramukeho rero iyi wakoze cyane ni ukuri uramuke neza unahereze mikwege yego ndamukubwirira yego kanyange nagendagira umutima mwiza n'umuhate bidasanzwe aha uraza uvuge ko ari mwiza koseka neza ko ateye neza ahubwo si ubwo ubwo ko ubibona nyine wowe ese ko mbona utishimye ubundi wabaye nk'umunaniro cyangwa nde iyo mbona abana banjye batamara ibiryo mbahaye mb'amahangayitsi ntibaryamye bari ese urabona ko bagifite intege nkeya ni ukubaha duke bashoboye ariko tukabigira inshuro nyinshi reka nizere ko bizagenda biza Oya bizaza kanyange rero asize ambeye ko ari ukureba ziriya mboga n'indagara twashyize mu gitoki ko zahiye ubundi amazi y'akawunga yashya tugakura ubugari tukanarisha cya gihembe kirimo inyanya na karoti n'intoryi ntaryaburiya koko yatetse ibiryo akaba agiye atabiriyeho ntazi ko ari uko bigenda mu muco ba none uko ubwije n'aho ubundi kanyange ntiyatunenda ikindi kandi ajyanye no ku gihembe ngo barakirisha ibirayi yasize mu bibwirwe n'ikise atageze hirya iyingiye akabimena saveri tubuze ko byantangaza niba na n'ubu ntasomwa ko we mubyabaye waba uri mu koko tugafatanya ko aribwo twabasha kureba abana bacu neza erega ibyo si imbyanze ariko rwose numva hari ibingoye kandi ntazashobora kubasha kwakira none se ngisi icyo mbere iruhande rwawe mbwira iki ko ntigufashe ariko turwane ku bana babo erega ibyo si imbyanze ariko rwose numva hari ibi ibingoye kandi rwose ntazashobora none se ngisi cyo mbere iruhande rwawe nyine mbwira iki ntigufashe ariko turwane ku bana bato kakunga biriya kwa muganga bambwiye ku byo kujya mpura mporajyayo kugira ngo abana bakurikiranwe muri gahunda mbonezamirire rye rwose sinabishobora ni ukuri ni uguki kubera icyo isekani ni uko utabishaka cyangwa none se uyoboye ko ngomba gusobukura ubucuruzi bwaziriya mboga koko nawe uzi neza ko dukeneye amafaranga ubwo usurumva ibyo ari byo byihutirwa kandi jya wivugira ko ntacyo utakorera abana ariko nawe uzi rwose pangara ukajya umubwira ibintu n'ibindi kuko igihe cyose namaze kwa muganga cyongeye kunsubiza inyuma cyane saveri niyo wateka kubera igatogota ibyo uhita ubyikuramo kuko ntazongera kukwemerera gusiga abana batarakira neza ariko pangara ku kikoko ku bikugora wowe ntubona ko imboga zimwe na zimwe zishobora gupfa ntubona ko uzasaziye hariya ubwo se koko urumva atari igihombo mu kindi ni wowe utumva ahubwo imboga zamaze ahubwo se wowe wakwize kuziteka kuba noneho wamenye neza ko abana bazikeneye none se urumva ngiye ku ishuri iryo ngiryo ryo kwiga guteka ndizaba ndi hafi y'abana ko ari ukujyi yo ngiyo bizaba indembe kumenya kunyuranya amafunguro mu byo wezereje se nabyo bisaba amashuri ahambaye nk'ubu wegereye kanyange ntiyajya kwereka buhoro buhora mbabarera de mbabarera rwose tangara sinajya kwisuzuguza imbere ya kanyange uriya nshahara urwishe ya nkarura cyahiramo koko wa mugani wa nzungu ndabibonye pe ariko kunsha imigani ubona ngewe nanze abana bandi iyo nacuruzaga nkazana udufaranga ntabwo byabaga ari inyungu zacu twese ibyo gucuruza byibagirwe rega ntabwo nzakwemerera niba wumva ushaka kutubana amahoro twabana amahoro se dute mu gihe wirirwa imigani nsubiramo amagambo y'abashinyaguza amahoro azaza igihe uzaba uretse kumviranyu ako

ni aha dusubikiye ikinamico murageye uyu munsi pangarase arasaba Saverina kureka kumvira nyina ngo amahoro n'imibereho myiza biganze mu rugo rwabo Saverina asaraza kubyumva aramutatabyumvise pangarase wamugiriye ihe nama yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashyire ni kuri radiyo sarusi ku wa kabiri ku wa ndetse no ku wa gatandatu isamuya n'iminota 45 za nimugoroba e iki namice umurage muyigezweho n'umurage communication for development ifatanyije na population media center ku nkunga ya unicef